Manje kubasuhuza. Nimba utuye mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda, kuva ku munsi w'ejo wagiye ubona amafoto agenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ariko avuga inkuru itari nziza ku mugabo wamenyekanye cyane mu Rwanda, haba mu rwego rwa politike ndetse no mu myidagaduro muri rusange, kuko uyu mugabo yari afite impano nyinshi zitandukanye. Akaba yarasanzwe azwi ku mazina ya Alain Mukurarinda. Kuri ubu ngubu yari afite inshingano zo kuba umuvugizi wa leta wungirije, ndetse yakoze byinshi mu gihe ahabwaga uwo mwanya. Saho yahereye gusa, kuko mbere yaho yabanje kuba procureur w'u Rwanda, nyuma yaho aza kubireka gatoya, aza gukomeza imirimo isanzwe, aribwo yashize imbaraga cyane mu bijyanye n'imyidagaduro, atangiza icyitwa Hangahiga. Rikaba ryari irushanwa ryafashaga impano zigiye zitandukanye z'abana b'Abanyarwanda mu kuzizamura no kuzikura hirya no hino mu gihugu. Uyu mugabo yakomeje gukora ibyo byose mu irushanwa Hangahiga yatangije mu mwaka 2015, aho yagendaga afata impano zitandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu. Ibi byose byari ku mugambi wo kugira ngo agire uruhare mu iterambere ry'umuziki nyarwanda. Yafashije abana b'Abanyarwanda, yafashije umuziki nyarwanda, cyane ko nawe yari umuhanzi. Yagiye aririmba indirimbo zitandukanye, zaba iz'imyidagaduro nk'iya Rayon Sport, ndetse yanaririmbye indirimbo zihimbaza Imana, harimo iyitwa Gloria n'izindi zigiye zitandukanye. Ibi byose yabikoranaga urukundo n'umwete. Yumvaga yifuza ko umuziki nyarwanda wagira aho uva ukagera n'aho ugera. Alain Mukurarinda, ushobora kuba wibaza ngo ese ubundi yarabaye ahate? Ese uyu mugabo byinshi bimuvugwaho ni ibihe? Alain Mukurarinda uretse kuba yari umuhanzi, akaba yari n'umwe mu bakora muri politiki yo mu Rwanda. Nyuma yo kuba procureur w'u Rwanda, akaba yari yarahawe inshingano zo kuba umuvugizi wa leta wungirije. Yari n'umugabo wubatse urugo, akaba yari afite abana babiri, umuhungu umwe n'umukobwa. Alain Mukurarinda mu rugendo rwiwe rwa muzika, ari narwo tuza kwibandaho cyane, yakoze season zigera kuri 4 za Hangahiga. Iya mbere yabanje gutsindamwo abahanzi babiri, harimo umukobwa witwa Shenge, ubu utakiba mu Rwanda. Muri season ya kabiri yaje gutoranya abahanzi bagera ku 9 bose. Umuhanzi wese watsindaga muri iri rushanwa yahabwaga igihembo cyo gukorerwa indirimbo zitandukanye, azikorewe na label ya Alain Muku, hamwe na producer mwiza icyo gihe wari uzwi ku izina rya Bill Gates, ubu ngubu nawe usigaye aba mu Bufaransa. Ndetse so gukorerwa ibihangano gusa, kuko iyo wakorerwaga igihangano wabaga unafite uburenganzira bwo kuba cyatambutswa ku maradiyo agiye atandukanye ari mu gihugu. Nk'uko uri kubibona kuri iyo foto, abo ni abahanzi babaga batoranyijwe, ndetse n'abanyamakuru babafashaga mu kwamamaza ibihangano byabo. Muri abo banyamakuru twakubwira harimo Lucky Nzeyimana, no wari ufite uruhare mu gufasha abahanzi batoranyijwe muri Hangahiga. Iyo wagiraga amahirwe yo gutoranywa na Alain Muku, yagufashaga no mu bindi bitandukanye, byaba mu buzima bwite. Iyo wamwiyambazaga yabashaga kugira icyo agufasha. Hangahiga yari ihagarariwe na Mukurarinda, yari ifite inshingano zo kuba yafasha abahanzi kugera ku nzozi zabo binyuze mu bihangano bakoraga, ndetse cyane cyane byiganjemo gakondo, kubera ko yumvaga ko umuziki nyarwanda uzagira ishingiro ku isoko ry'umuziki ari uko ushingiye kuri gakondo nyarwanda. Muri aba bahanzi bagiye batoranywa kuri season ya kabiri
harimo uwitwa Dodi, hakabamo uwitwa Nkindi, hakabamo uwitwa Elisha The Gift, hakabamo uwitwa Sanyo, harimo uwitwa Nikeza Alice, hakabamo n'abandi bagiye batandukanye. Kuri season ya 3 n'ubundi naho hagiye hatoranwa abahanzi bagiye batandukanye, ndetse bose bagiye banakorerwa n'ibihangano bitandukanye byagiye bica hirya no hino ku maradiyo hari hano mu Rwanda. Uru rugendo rwa Hangahiga ndetse n'intego zayo byaje kugenda bigira inkomyi nyuma y'uko Ale Mukurarinda yaje kwerekeza mu gihugu cya Hollande, aho yaragiye gufasha umugore wiwe mu nshingano yari afite muri icyo gihugu. Byari ngombwa ko bajyana kugira ngo babashe kwita ku muryango muri rusange. Nyuma yaho Ale Mukurarinda yaje kugaruka mu Rwanda ndetse akomeza kugenda afasha za mpano yagiye afata, nubwo benshi muri bo bari baragiye bacika intege baratatana. Hasigara hakora uwitwa Dodi, ari nawe uri kubona kuri iyo foto, ndetse n'uwitwa Elisha The Gift. Abandi bose bari baragiye bacika intege kubera impamvu z'ubuzima. Ale Mukurarinda yakomeje urugendo rw'umuziki, n'ubundi akomeza gukora ibihangano bye, abikorera amashusho. Indirimbo ze za kera zari zizwi mu buryo bw'amajwi gusa, agenda azikorera amashusho kugira ngo abanyarwanda babashe kuzibona neza. Nyuma yaho yaje gushinga lebo yitwa The Boss Papa. Boss Papa yari lebo yari irimo abahanzi batatu, uwitwa Clarisse Karasira, uwitwa Gisupusupu mwamenye ariko uzwi ku izina rya François, ndetse n'uwitwa Elisha The Gift. Abo nibo bahanzi yakomezanyije nyuma y'uko Hangahiga yari maze guhagarara. Akomeza kubafasha mu buryo bwo kwamamaza ibikorwa byabo no kubateza imbere. Hashize igihe uwitwa Clarisse Karasira asezera muri lebo ya Boss Papa bitewe n'impamvu ziwe, basezerana ku mahoro, ndetse akomeza imirimo y'ubuhanzi bwe. Ale Muku muri icyo gihe yari asigaranye abahanzi babiri, ari we Igisupusupu cyangwa se François n'uwitwa Elisha The Gift. Uyu Elisha The Gift waje kumenyekana nyuma y'uko yerekeje mu rugendo rwa East Africa's Got Talent yaberaga muri Kenya muri 2019, akaza kuviramo kuri demi finale. Bakomezanyije muri iyi lebo, ndetse n'uwitwa Gisupusupu wamenyekanye cyane mu ndirimbo yitwa Igisupusupu, nubwo atari ryo zina ryayo nyirizina, ahubwo yitwa Maria Jeanne. Ubwo ni urugendo rw'ibikorwa byose Ale Mukurarinda yagiye akora muri muzika. Yarakomeje kubera ko iyo wamuganaga uri impano akabikunda, yagiraga uko agufasha. Yari umugabo ukunda gufasha impano cyane cyane zishingiye ku myidagaduro. Yakoze ibishoboka muri uru rugendo rwiwe rwa muzika, ndetse no gufasha impano nyarwanda ko bazateza imbere ibihangano byazo n'impano yazo muri rusange. Nubwo bitagiye bigenda uko yagiye abyifuza, kubera ko iyo umuntu ateguye ikintu hari n'izindi nkomyi zigenda ziba. Gusa yari umuntu wo kwishingikirizaho. Aka kanya akaba yamaze kwitaba Imana. Ale Mukurarinda kuri ubu muri politiki wari ufite inshingano zo kuba umuvugizi wa leta y'u Rwanda, kandi wabonaga ko abikora neza ndetse akabikora bikunze. Nimba waragiye ukurikirana ibiganiro bigiye bitandukanye yagiye agirana n'ibinyamakuru bya hano mu Rwanda, ushobora kuba waragiye ubibona. Biravugwa ko uyu mugabo ku munsi w'ejo ku itariki 3, nyuma yo kumara igihe kinini ku mashini, yaje kugira ikibazo cya stroke. Ibi bikamuviramo kujyanwa mu bitaro bya King Faisal hano mu Rwanda, akamara igihe kinini ari ku mashini imwongerera umwuka cyangwa imufasha guhumeka. Ari nabwo amakuru yatangiye gucicikana ko uyu mugabo yitabye Imana
nyamara byari bitaremezwa neza. Mukurarinda uyu munsi ku itariki 4 nibwo byamenyekanye ko yamaze kwitaba Imana, akaba yishwe n'indwara y'umutima, ndetse indwara akaba yarayimaranye igihe. Nubwo yakomeje kubana nayo ndetse agahangana nayo kugeza uyu munsi ubwo Imana yamukunze cyane kuturusha. Alain Mukurarinda ntabwo yabashaga kuba yakitwara mu kinyabiziga ngo agire aho ajya, kubera ko igihe cyose yahoraga afite impungenge ko ashobora kugira ikibazo gishobora gutuma atabasha gukontorora vola neza, bikaba byamuteza impanuka. Alain Mukurarinda yari inshuti ya benshi y'urubyiruko, abantu bakuru ndetse n'abantu benshi bamukundaga kubera ko yari umugabo utagirana ikibazo n'abantu. Imana yamukunze cyane, reka tumwifurize iruhuko ridashira, ndetse dukomeza n'umuryango we dukomeza kuyihanganisha, n'abakunzi be muri rusange, abakundaga ibihangano bye, abakundaga ibikorwa yagiye akorera abanyamuziki nyarwanda, cyangwa ibikorwa yagiye akorera impano zitandukanye mu kuzizahura no kuzizamura. Imana imwakira heza mu ijuru.